Aragakubitwa n'inkuba, aragakubitwa n'inkuba, arakagwa mu Kagera, aragapfa utabyara, agaheka inyonja, arakagubwa nabi. Uwo ninde? Aragahekurwa gisegeti, akagubwa nabi. Yes, mu gicamunsi cya mu gitondo rero nibwo amakuru yatangiye kugenda akwirakwira hirya no hino ku mbuga zigiye zitandukanye, bavuga yuko amahoro ashobora kuba yongeye akagaruka hariya mu mujyi wa Goma, ndetse by'umwihariko no ku baturanyi bacu nyine, ubwo ni kuvuga ku Gisenyi nyine, Rubavu, cyane ko ubwe imirwano yabaga nyine, ibisasu bimwe na bimwe byambukaga bikaba byagwaga i Rubavu, ndetse bakaba banavuga yuko hari abanyeshuri bamwe na bamwe bagiye bahasiga ubuzima, nubwo amakuru ataramara gusohoka neza abyemeza. Ariko ibinyamakuru bigiye bitandukanye byagiye bigaruka kuri iyo nkuru ko hari abagiye bahakomerekera. Ejo nibwo bagiye batangaza ko hari abasaga 8 bahakomerekeye, ariko ubu ngubu kuva M23 yacakira umujyi wa Goma, bari gutangaza ko amahoro ari yose hariya i Goma. Mu gihe mwumva rero abaturage bari bari guhunga, uburyo bari bari kuvuga perezida wabo Tshisekedi, uburyo bamuvugaga, ngira ngo mwabyumvise. Ku mugoroba rero nibwo abahungiye mu Rwanda bagera kuri 700 bari bamaze kugezwa muri Stade Amahoro mu rwego rwo kuba ariho bari nyine mu gihe bagikurikiranwa, ndetse ngo bahabwe n'ubufasha bugiye butandukanye. Ngaba bari kugenda bajya mu myanya itandukanye ya stade Pele Stadium. Ngira ngo abatayizi neza, ni stade i Nyamirambo hariya kabisa. Rero bagiye bagera hano mu buryo butandukanye, aho bagiye batarwa mu mamodoka agiye atandukanye, za modoka nziza ziri mu bwoko bwa Ritco. Ngira ngo mu kanya ndaza kubashyiriraho videwo mubashe kuyireba. Abanyamakuru bagiye batandukanye, ndetse ibinyamakuru byinshi birimo inyarwanda.com byagiye biza hano mu rwego rwo kureba uburyo abaturage b'ahangaha bameze. Mwagiye munabona kandi amashusho agiye atandukanye y'abasirikare ba Kongo bagiye bahungira mu Rwanda. Abo bose bagiye bahabwa umutekano n'amahoro nyine yabo nk'uko bisanzwe. Buriya mu Rwanda ho nta ribi, nta kibi cyacu rwose. Niyo mpamvu rero ubwo urumva yuko ku ruhande rw'u Rwanda ho nta kibazo, ndetse nta n'umutima mubi uri aho ngaho. Ariko abaturage baherereye hariya i Rubavu barashimira leta y'u Rwanda bitewe n'uburyo yitwayemo neza, igenda izimya ibisasu bateraga, mu rwego rero rwo kubona ko ibyo bisasu ari abaturage benshi byari kuza guhungabanyiriza ibyabo cyangwa se nabo ubwabo. Leta y'u Rwanda ihitamo gukumira ibyo bisasu bitaragera ku butaka bw'u Rwanda. Ngira ngo rero iyi ni ya videwo nari nababwiye, aho aba bazanwe hano muri Pele Stadium, baje mu mamodoka meza cyane. Urabona ko ibintu byari amahoro, urabona ko rwose babakubita n'agasanitizer mu rwego rwo kugira ngo bitwararike kuba bakanduzanya indwara zigiye zitandukanye. Ngaba rero ni abantu bagera kuri 700. Ku mugoroba nibwo iyi nkuru yatangiye kwamamara, bari bamaze kugera hano rero muri stade Pele Stadium. Turakomeza kugenda rero dushaka n'andi makuru agiye atandukanye, ariko ngewe reka mbareke mukurikirane ino videwo yose, murebe uko byari byifashe kuva hano binjira muri stade Pele Stadium, babakubita n'amazi y'Inyange ndetse n'amata ku bana. Murabona ko byari ibintu byiza cyane, bakiriwe neza. Ngira ngo ibinyamakuru bigiye bitandukanye biraza kugenda biduha inkuru zirambuye, ndetse murabona ko na ambulance zari zihari mu rwego rwo gukurikirana.